Imbwa ni so. So ni nyoko. Hari itegeko se rihana umuntu wikorera ibintu biremereye? Ariko hari itegeko rihana abantu biyahura. Ugira inama wowe urashinzwe kandi igenda aragutana ntera umwaka muri iki gitondo. Bose wampaye akazi. Akazi nawe ugenda ukakazi. Ahubwo nubwo mwamboneranye hano hose mu nzira. Ntabwo menshi ni pesa yo. Mbese se arahinga. Ese burya uri gushakira se ikiraka cy'amasanduku? Hasi we ko wirukanka nk'uwavuyemo ibihaha. Nakubaza se? Nakubaza. Wambaza urambaza se ndi imbaho, mbaza ureke kumbaza. Okay. Akaba nshaka kukubaza. Mwihandangira umukire bita Mushi utuye muri izi karitsiye. Mushi? Ehe Mushi. Mushi se wahe? Ni umukire utuye muri izi karitsiye waciye. Subscribe to channel and ariko se abashe mwabayemo. Ubwo urabona ibintu wikoreye bitaremereye. Hari itegeko se rihana umuntu wikoreye ibintu biremereye? Ariko hari itegeko rihana abantu biyahura. Ibyo uri gukora bimeze nko kwiyahura. Ayo mategeko se ko ntayo nzi yanditse mu gitabo cy'amategeko yanditswe na so cyangwa ni nyoko? Nashaka bari so wayanditse. Ziho wambwa. Imbwa ni so. So ni nyoko. Hako se wa mugabo wundi ko numva utukana ibitutsi byagusagutse ubu mpuye iki? Kuba nkugira inama y'icyo wakora n'icyo ntuki. Ugira inama wowe urashinzwe kandi igenda aragutana ntera umwaka muri iki gitondo. Subscribe to channel and ayiwe usibye no kubisuriramo ahubwo uranabe n'inyamu. Impatwe kanyishyute wagegeraho. Umuntu w'umukire gusa utazi n'ibimugira umumaro. Uze gutukana gusa kandi kukubwira ibigufitiye umumaro. Uba ufashe amafaranga desi ukayahereza umuntu akagutwaza ntibyaba neza aho kugira ngo uzakinduke. Reka abakiga ntimutana n'amafaranga. Amafaranga asoromwa ku giti. Bose wampaye akazi. Akazi nawe ugenda ukakazi. Ahubwo nubwo mwamboneranye hano hose mu nzira. Ntabwo menshi ni pesa yo. Desi arahinga. Cyangwa basoroma ku giti. Yambaye nkagutwaza. Genda ajya kuyakasa utuntu twananiwe. Ayayaya mbega abakire b'iki gihe we ndumiwe. Ubu se desi nyimye zingana n'uwo mugongo wawe uri kwigura turaguritse. Ko mbona ugenda ubisekana n'ubwonko bwawe. Ubu kugenda wisuraguraho inzira yose wiyenyaho nibyo wumva biguhesheje agaciro usebye umugore n'abana. Wagira ubu desi wanze gutanga ni wari kuzitanga ubuse kuzaza uzatanga nyinshi ziruta izo wari gutanga bagutwaza bakumesera ibyo waneye. Si umugabo bunanutse bukurirahe n'amagambo nkayo. Uravuga kwisurira se kwisurira imisoro bitanga? Wazibyaho. Ntabwo bitangirwa imisoro ariko umenye yuko iyo umuntu apfuye yakendutse cyangwa yiyahuye imva ajyamo itangirwa y'imisoro. Ese burya uri gushakira se ikiraka cy'amasanduku? Ikiraka se cyo gukora iki? Ugenda umubwire arahindura akazi byibura ajya acukura kuko ndi umuyisilamu nta sanduku nzatanga. Ko gucukura urwo upfuye ntirukoroheye. Wese urwo upfuye ntirukoroheye. Ubugambo bugoye bwo y'abantu. Ibitutsi byo warabyize. Ndaje ngiye kubageraho narindi kumwe n'umugabo uri kuntesha umutwe ugenda ubisikana n'ubwonko bwe. Ngiye kuhagera ndi kumwe n'umugabo ubisikana n'ubwonko bwe. Sawa. Umva ro wa mugabo reka nkugire inama ubundi nkusige ngiye kukugira inama ya nyuma nk'umuntu w'umwana. Bakana igitoki mu mayasha wangunzu bakayafutumba kirofa gusa. Mbere wampereye. Umva amafaranga ubereyeho kwa gutunga ntabwo ubereyeho kuyatunga. Gatukuza uburanka rusake z'inyuma genda takanye gunzu. Uratukana ibyo nibyo wigisha abana bawe. Nawe uzigisha abawe bahanze. Wirukanka nk'uwavuyemo ibihaha. Nakubaza se? Nakubaza. Wambaza urambaza se ndi imbaho, mbaza ureke kumbaza. Okay. Akantu nshaka kubaza, mwandangira umukire bita Mushi utuye muri izi karitsiye? Mushi? Mushi. Mushi se waheye? Ni umukire utuye muri izi karitsiye waciye ibintu. Mushi nimero 1. Nashaka we na nimero 10. Mbwira ngo Mushi ngo ushaka ngo ni Mushi ngo umeze gute? Umukire utuye muri izi karitsiye. W'umukire. Ese ubwo si icyo ngicyo kiri kukureba n'ibyo byangushye by'ibikapu? N'uyu Mushi. Mushi rero ubutumwa nawe nkuzaniye. Ni umugore wawe. Rero bari bamukuntumyeho. Abaye iki? Ibise biramufashe agiye gupfa. Wari umwari utwite? Umugore wawe. Ndakubwiye. Genda urebe umugore wawe, nutinda urasanga inda ivuyemo cyangwa apfuye. Ndakubwiye ubwo butumwa nawe nkuzaniye bwari ubwo ngubwo, ahubwo ngiye reka nze nigendere. None se ubwo wigiraga make? Ubundi kwanza ufite mituweli? Siko wahereka rugenda wundi urashaka yi. Ugenda wasura umuhanda. Nta mituweli ifite. Kayibaza umuntu w'umugabo udafite mituweli ntunatangiye n'umugore mituweli uzi yuko agiye kubyara. Ubwo subirizanya ruko mvise ngize ibibazo. Ibibazo reka basubatse gushinyagura se. Banze mpamagare ku murenge babwire ko afite ikigabo cy'ikigoryi cyananiranye. Umunyarwanda wese agomba kuba afite ubwishingizi bumurinda igihe ashobora guhura n'ibibazo atari yiteguye. Unyumva neza? Ngiye kubivuga. Nta mafaranga kuri inshuro arambamo rwose. Sina mituweli gusa n'ay'imodoka ndayatanga.